Akanyugunyuguriri rero gahuye n'ingorane pe! Mbega gutandukana n'inshuti yawe udafite n'uburyo bwo kongera kubona amakuru yayo! Birababaje cyane. Ubu se koko kazakura hehe Marika? Ubu se koko kazamutumaho nde? Marika se nibura atuye hehe ngo kaguruke kajyeyo? Ariko Mana, ntago byoroshye rwose. Nuko kigira hirya gato mu ishyamba, kitarura ya nkende aho idashobora kukabona, maze gatangira kwivugisha. Nuko kati: "None se ubundi koko amakosa ubu ni ayanjye? Ko nanjye ari umuyaga wantwaye ukanjyana kure y'inshuti yanjye Marika nikundira? Ni ukuri ni inshuti yanjye magara. Ukuntu nagiye ntabashije no kumubwira igihe nzagarukira koko! Ariko se nari kubibwirwa n'iki ko umuyaga nawo utari kubimbwira koko? Umuyaga waranjyanye kandi sinari nzi aho unyerekeza. Sinari nzi igihe uzaturiza ngo mbone kugaruka. Ahubwo ndumva ngize ubwoba. Buriya iriya nkende ntiyaba yarariye Marika ikaba irimo kubimpisha? Mana we! None yaba yarariye Marika wanjye nabigenza nte? Iramutse yaramuriye kandi cyangwa ikaba yaramugurishije, ntabwo ishobora kubimbwira. Ubu se koko ninde uzampa amakuru? Ubu koko inshuti yanjye Marika nzamenya nyibariza hehe?"